Ibihe byiza kuri mwese bakurikiye televiziyo Rwanda, twizere ko muri bose mukomeje kumererwa neza n'umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda mu buryo burambuye. Njye ndi Gloria Mukamabano. Reka tubabwire ko abarwayi bamaze imyaka myinshi mu bitaro basaba ubuyobozi kubagoboka bukabavuza byihariye, cyane cyane ko amikoro yabo ngo ari make atabavuza ngo bakire batahe mu miryango yabo. Tubibaze Didas Nibisi. Ndabaho Vegetation ni umuturage wo mu murenge wa Cyanzarwe. Mu myaka 9 amaze mu bitaro, 5 muri yo ayimaze mu bitaro bya Gisenyi, aho bamwitaho kubera uburwayi bw'impyiko na prostate. Uyu mugabo iteka hamagara asaba guhora ku mwuka, avuga ko yivurije henshi kugeza no muri King Faisal, ariko ngaho bigeze ubu bushobozi bwarayoyotse. Niyana kwigonera n'imashini ya miliyoni 2 ifasha umuntu guhumeka yagombaga kugura, ubundi nibura akarwarira mu rugo. Nabanje kugurisha samba nani mpite ikwivurisha kugeza ubwo yaje gushira hazaho imiryango. Imiryango nabwirana nirwa nuko asigaye mbere aho ngaho. Imana izabaye Flora wo mu byahi n'undi umaze imyaka 5, uburwayi bw'umutima bwamuhejeje mu bitaro, icyari kumutabara ni ukwivuriza hanze, ariko ubushobozi bwabaye iyanga. Nari mfite moto yaragiye, nari mfite n'imirima 2 yaragiye, n'inzu yaragiye. Saba bombi bonyine uburwayi bwaheje mu bitaro, ahubwo na Ngendahayo Theophile utuye mu kagari ka Kivumu mu murenge wa Gisenyi amaze imyaka 3 mu bitaro kubera kubura miliyoni 2 kugira ngo washyirwemo tije mu kaguru. Bose bakemeza ko haciye igihe akarere kabemereye kubunganira mu mikoro, nibura bakajya kurwarira mu rugo, ariko magingo aya barategereje baraheba. Bageze baratubwira ati ngo bagiye kudushakira utumashini two kuba dufite mu rugo twajya tudufasha kugira tubone umwuka, ko twarategereje twarahebye. Twasaba ubufasha, yenda nibura niyo baduha iyo mashini ngajya kugenda, niyo napfa ndangije n'icyumweru wanjye mu rugo agahinda kashe. Bari bambwiye ko bagomba kuzanya bakamvuza, bakanjiramo bugatije bakanshakira ntawe kuri kubera nta n'isuku nari mfite. Icyifuzo cyanjye rwose ni ukuvurwa no kunshakira hombo. Kuba hari abifuza gutaha bakajya kurwarira mu rugo, Dr. Tuganiyezu Orest, umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Gisenyi, asanga koko kuri bamwe mu barwayi bamaze imyaka myinshi mu bitaro, uburyo bushatswe bakunganirwa bagataha mu miryango yabo cyaba ari igisubizo cyiza. Harimo babiri bagize uburwayi bukomeye, uburwayi bwangije ibihaha byabo ku buryo bagomba guhora ku mwuka. So ubundi ari nk'ibishoboka bagurirwa igikoresho gikora umwuka bakaba banataha, kuko kugeza uyu munsi ikibazo bafite gikomeye n'umwuka. Ariko nyuma yo kuganira nabo no gukora isesengura, twasanze aho batuye ntabwo ari ahantu, nta mashanyarazi ahari, kandi icyo gikoresho gikoresha amashanyarazi, nta n'inzu bafite zigaragara, bigatuma batasohoka kuko basohotse byari ukuvuga ngo bahita bata ubuzima. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ntibwemeranya n'ibitaro kuba abarwayi bari ku mwuka, kabone n'ubwo haba habonetse ibikoresho bibafasha guhumeka bajya kurwarira mu miryango, ngo kuko hashobora kuba izindi ngorane igihe rero hataboneka ubitaho bakaba babura ubuzima. Ishimwe Pacifique ni Vice Mayor ushinzwe imibereho myiza. Ntabwo icyo kintu twagikora, tukumva rero dukomeza kubaba hafi. Icyo nk'akarere tuzakora, ubwishingizi mu kwivuza bwo barabufite, ariko ibirengaho n'ubundi 10% kuko ari umuturage uba ugomba kuyishyurira, turabizirikana ko nta bushobozi bafite, kandi nanone ntitwakomera ko ibitaro byacu bihomba. Icyo tuzakora, ibitaro bizajya biduha fakture y'10% nk'ubuyobozi bw'akarere nayo tuyishyure. Kugeza ubu ubuyobozi bw'akarere bugaragaza ko ugomba kwambikwa tije bamaze kumvikana n'ibitaro bindi bizamuvura mu gihe cya vuba. Abarwara bakamara imyaka myinshi mu bitaro, ahanini n'abafite uburwayi budakira cyangwa se bukaba bukomeye, busaba amikoro menshi imiryango yabo idafite, bikarangira babuze ubuvuzi. Zimwe mu ngorane basangiye ni uko imwe mu miryango yabo icika intege ikarambirwa ntikomeze kubarwaza. Didasi Nigibizi mu karere ka Rubavu.
naho mu myaka ibiri Inyamasheke harabahuzwe urugomero rw'amashanyarazi rwitezweho kuzayageza ku ngo 700 zo mu bice binyuranye by'umurenge wa Cyato byari bitarabona umuriro. Janine Ndayizeye yafatanyije na Desire turi kumwe nayo. Ni urugomero ruri kubakwa ku mugezi wa Nyirahindwe ari naryo zina ryarwo. Imirimo yo kurwubaka imaze amezi abiri itangiye ubu ikaba irimbanyije. Ibice binyuranye byarwo biri gutunganywa, haba hamaze azagomerwa mbere y'uko yoherezwa mu ipombo iyajyana hazaba hari imashini yabyaza amashanyarazi ikazaba iri mu gice cyo hepfo mu birometero bibiri. Aho uru rugomero ruzatanga amashanyarazi harimo utugari twa Bisumo na Murambi, mu midugudu ya Rwaramba, Nyakabingo, Matyazo, santire yitwa ku Murenge na santire ya Hangari, aho abaturage bari bamaze igihe bataka ko bakeneye bakaba bakora urugendo bajya gushaka umuriro hirya no hino. Bagaragaza ko nibabona amashanyarazi iterambere ryabo rizaba rije bidasubirwaho. Va hano tujya nko ku biro by'umurenge niho dushobora kubona umuriro, dutegesha amafaranga ibihumbi hagati ya 2500 na 3000. Ugiye kuyogoshesha, ugiye gushesha, ubwo urumva ni ikibazo nyine nibwo bwa bwigunge dufite. Azaba ari iterambere kandi azaba ari amahirwe bitewe ko mu masezerano dufitanye n'umusaza wacu Paul Kagame yadusezeraniye ko azadukura mu icuraburindi. Hano imbere ubwo nyine hari ibyiza duhishiwe, icyo nicyo cyizere dufite. Barumuna banjye bibagiraho ingaruka kuba nta muriro w'amashanyarazi dufite. Bakabaye biga, bakaba biga ku ikoranabuhanga, bakaba biga za kompyuta, bakiga n'ibindi byose bakoresha mashini biturutse kuri wa muriro w'amashanyarazi. Ibi byose rero ntabwo tubasha kubigeraho kubera cya kibazo cya wa muriro w'amashanyarazi. Gusa wenze mu mwaka ushize nibwo twatangiye ibikorwa by'umuriro w'amashanyarazi, abashoramari baza batubwira ko bagiye kuduha umuriro w'amashanyarazi, ariko mureba ariho bigeze ahangaha imirimo wenze itangiye ikaba irimo irakogwa. Twiteze ko wenze nibiramuka bikomeje gucya dushobora kuzabona byinshi kuri wo tubikesha wa muriro w'amashanyarazi. Mwanjye ubwanjye ku wanjye ruhande ntacuruza n'inzozi zanjye ni umashobora kuba nk'umudije nko muri uyu murenge turimo no muri aka kagari, kugira ngo wabona kubasha kuba nk'uwabona nk'umudije cyangwa se umufotografi wagufasha biba bigoye cyane. Uru rugomero kandi ruzatanga akazi no ku baturage benshi bagera muri 200. Ubu hari gukora abagera mu 120 biganjemo urubyiruko, bemeza ko biri kubafasha kwikenura muri byinshi. Ikibazo cyari gihari kuko ntahantu twakuraga amafaranga, ariko amafaranga turayabona tugatangira mituweli ku gihe. N'ibindi bikorwa byose umuntu akabikora nta kibazo bimuteye, business ukinaze ugakunda. Injeniyeri Irera Jarik aravuga aho imirimo igeze n'ingano y'amashanyarazi uru rugomero ruzatanga. Ubundi urugomero rw'amashanyarazi bafite ibice bitatu by'ingenzi. Hari aho bagomerera amazi barage, hari amazi agomba kunyura canal, hari naho agomba kugera ariho kuri powerhouse. Aba niho na turbine na transfo na alternateur zishobora guhinduramo ya mazi ingufu z'amashanyarazi. Uzatanga umuriro ungana na megawati imwe. Turateganya ko ari nk'abantu bagera kuri 700 dushobora guhereza, ariko tubanza kubihereza reg ya reba bitewe n'abantu igomba kubihereza n'ingufu z'amashanyarazi ifite, akaba aribo igena umubare w'abantu ihereza. Uru rugomero rwa Nyirahindwe ruzuzura mu gihe cy'imyaka ibiri, rutwaye 2.5 billion z'amanyarwanda. Gusa mu gihe intego nkuru ya leta ari uko bitarenze 2024 buri muturage azaba agerwaho n'amashanyarazi, akarere ka Nyamasheke karacyafite ibindi bice bitari bike biyakeneye, by'umwihariko ibikikije pariki ya Nyungwe nk'ahitwa Mwibanda. Bagaragaza ko ingorane zo kutagira zikomeza kubisukaho umunsi ku wundi bakurikije aho batuye. Jeanine Ndayizeye, Inyamasheke. Naho muri gahunda ya RBA hafi yawe uyu munsi twasuye umurenge wa Kabare w'akarere ka Kayonza. Reka rero twakire mugenzi wacu Jean Damascene Manishimwe atubwire umwihariko waho aherereye. Aha turi ni mudugudu yitwa Umurema Mpango, ni umwe mu midugudu iherereye mu murenge wa Kabare w'akarere ka Kayonza. Abaturage bari mu mirimo yabo y'ubuhinzi, bivuze ko inzu nyinshi usanga zikinze nta muntu uhari. Abadamu batuye muri uyu mudugudu bafashe icyemezo cyo kwicungira umutekano kubera ibibazo bahuraga nabyo mu minsi yashize. Umwaka ugiye gushira bakora iki gikorwa. Ese kubera iki babitekereje? Byabagejejeho iki? Isomo ryabahaye ni irihe? Bageze kuki? Icyerekezo cyabo ni ikihe?
imibanire yabo se yo imeze ite ubu rero twagiye gukora ntashye sanga inzu bayimenye neza neza ibishyimbo ibigori imyenda nta na kenda nagiye naraje mbese n'umuntu niwe mpaye akenda nambara mu gitondo cyaho uko nari nagiye guhinga meze niko natashye sanga neza neza bakukumbye njye numvishe shaka irondo iri rondo ryambereye ryiza pe ryambereye ryiza kuva turigiyeho rwose nta kibazo cyari cyagaruka nk'icyo twajyaga tujya gukora cyane y'imyaka yeze twajya gukora twaza tugasanga mu midugudu abantu bagiyemo bishe inzugi bateruye imyaka ntibatinyaga no kujyana nk'ihene iri mu mbuga ubwo rero tubibonye gutyo umudugudu aravuga ati nimuze dukore inama turebe ukuntu twakwicungira umutekano aratubwira ati tubigiyemo aravuga ati namwe abagabo barara ijoro n'ijoro irondo n'ijoro abadamu namwe ku manywa tujye mugirirwa babiri mu isibo babiri mu isibo bagenda batwandika umuntu akamenya umunsi we ntabwo tukibwa muri uyu mudugudu ubujura bwaracitse bwaragabanutse aho imudugudu iri rwose aho abategarugori bakorera umutekano ubusamba bwaragabanutse ngo tumaze kwicara n'abaturage turavuga tuti twakora iki ku irondo rikorwa nijoro abajura bakaba ari kwiba ku manywa dukora iki ubwo twishakamo ibisubizo turavuga ngo natwe ko abadamu dushoboye ibintu bya ku manywa ko biba bitagoye ntitwabafasha turicara nk'abadamu badamu bati natwe mureke dushyireho akacu kuko natwe turashoboye abadamu turicara turapanga njyewe mfite amasibo 12 turavuga tuti mu buryo bwo kuborohereza nk'abadamu uri sibo igisigaramo abadamu babiri ubwo ni umubyizi umwe umuntu yitanze rimwe mu cyumweru ubwo mu masibo 12 hasigara abadamu 24 uri sibo hagasigaramo babiri bagasigara basirikira bareba ku rugo rw'umuntu umuntu urimo kugenda muri uwo mudugudu utazwi bamubona bakamuhagarika bakaduhamagara bagahamagara n'abandi begeranye ati muzi uyu muntu tumubaze yava akajya rimwe na rimwe hari ibisambo bagiye bafata tumaze kubishyiraho umuco wo kwishakamo ibisubizo kuko niba wabona ikibazo kiri mu mudugudu nta wundi muntu waza kugushakira igisubizo kereka mwebwe muhari hari n'ikindi nk'ubu dufite za dutabarane z'abadamu hajya habaho dutabarane zisanzwe z'abagabo batabarana ako twarice ntabwo turavuga tuti nk'abadamu natwe twakora ikintu cyo kujya dutabarana umudamu yagira ibyago ari nko mu nzara cyangwa se yafite n'abashyitsi benshi tukagenda tukamufata mu mugongo tugashaka inkwi tugashaka ibyo kurya tukegeranya tugatekera abashyitsi bamugendere ndetse tugakora no kumufuka tukamuhana ka peteroli nawe agasigara ari nk'umuntu wagiye mu bitaro akareba icyo yirwanisha ariyaho ntago ari ibyo byonyine by'irondo gusa dukora hari n'ikindi ubu ngubu kindi twashyizeho rero nk'ihame mu mudugudu wacu kindi cyadusangiyeho n'abagabo ubu iyo hagize umuntu urwara akarwara igihe kirekire urabona hateye indwara za kanseri umuntu akaba mu bitaro agasiga urugo rwe rugakena hari igihe aba yagiye n'umugore amurwaza udusigaye twifata nk'umudugudu tukajya mu murima we niba ari igihe cy'ihinga y'ibishyimbo arwaje umurwayi tukagenda tukamuhingira ibishyimbo tukamubagarira ndetse tugakora no mu mufuka tukamushakira ingemu twese umudugudu wose duteranyije n'ubuhari duherutse kubikorera aryamye uwo mu rugo yararembye ariko tuba tumuri inyuma ntabwo dutererana tubona umuntu yagize ikibazo ari umuturage wacu ngo abage yifashe ahubwo turahaguruka twese tugashyira hamwe tugashaka igisubizo kugira ngo ejo nawe atazasigara afite ikibazo mu rugo rwe atewe n'ubukene n'uburwayi mu yandi makuru reka tujye Nyaruguru abatuye mu murenge wa Nyabimata bavuga ko bakomeje gushyira imbaraga mu guhangana n'isuri ikunze kwibasira aka gace kagizwe n'imisozi miremire bakaba rero bagaragaza ko bimwe mu bikorwa bakoze byo gucukura imirwanyasuri n'ibinogo bifata amazi byatumye ubutaka bwabo butagitwarwa nka mbere bityo rero umusaruro wabo bavana mu buhinzi ubungurushaho kwiyongera Jean Pierre Ndagijimana yafatanyije na Florian Murwanashyaka uyu murenge wa Nyabimata ni umwe muyibarizwa mu gice cy'imisozi miremire ikikije ishyamba rya Nyungwe aho abahatuye batunzwe cyane n'ubuhinzi ubutaka bwaho usanga bworoshye ku buryo bwibasirwa n'isuri dore ko mu myaka yashize bataritabira ibikorwa byo kurwanya isuri wasangaga ubutaka bwabo butwarwa cyane gusa ngo nyuma y'umwaka umwe bamaze bitabira uko bikwiye kurwanya isuri babonye impinduka twahinga ugaheruka uko wagahinze nk'ubu imvura yagwa nijoro uvuye wiri utera imbuto wa bwacyo ugasanga byose byibereye mu mibande
ubwo ngubwo duhita dufata gahunda yo guca yo kubanza guca imyungoti noneho amara guca umungoti ugahita ufata turiya tunogo bashyiramo dufata amazi amazi yose yaza agahagamaho noneho no kwa na kwa guhinga wahinga ugahinga umurimo utambitse pana guhinga uhagaritse aho umuntu yahingaga akaba yahakura nk'ibiro 50 ibiri jana arabibona akabisagura ahavaga ibiri jana ukaba wahakura 200 ukabona yuko hari ikintu byamaze kuko yafumbire yose urahinga ikaguma mu murima ntigiraho ijye kubw'ibyo rero biradufasha cyane ni nibikorwa remezo bigendanye n'imihanda ntabwo imihanda yacu igitwarwa biterwa nuko haruguru twarwanya isuri hepfo zidurwanya isuri bityo ibikorwa remezo byacu birakomeza ntibyagira ahantu bijye kubw'ibikorwa bakoze byo gucukura imirwanya suri n'ibinogo bifata amazi uyu murenge wa Nyamimata wegukanye igikombe mu marushanwa yo kurwanya isuri yateguwe muri aka karere ka Nyaruguru mu kwezi kwa 7 k'umwaka ushize wa 2022 umunyamabanga ashingwa bikorwa uyu murenge wa Nyamimata Ntinyurwa Joseph avuga ko kuri ubu abaturage bamaze kumva neza akamaro ko kurwanya isuri ibi ngo babigize ibyabo mu gihe mbere bumvaga ko ibi bireba cyane ubuyobozi ni inyigisho nziza rero ni n'ubyo bwiza bwo gukoresha kuko wa muturage wakoze iyo abonye ko ibyo yakoze ibyo yashyizemo imbaraga hari undi muntu wabishimye akanabimuhembera abayungutse kabiri yunguka cya gihembo ariko akunguka n'inyungu cya kintu yakoze kimufitiye urumva rero ko ibyo bwiza ndetse tushime n'ubuzi bw'akarere ka Nyaruguru bwabikoresheje nka approach yo kugira ngo tuyikoreshe mu kurwanya isuri kandi no kubyana natanze umusaruro ubu ngubu turizera ko noneho kuri inshuro tubikora nk'ababyumva uyu murenge wa Nyabimata mu marushanwa yo kurwanya isuri mu mwaka wa 2023 wahize iyindi yose mu karere ka Nyaruguru uhabwa igikombe n'igihembo cy'amafaranga y'u Rwanda 170,000 uyu murenge kandi ni nawo waje ku mwanya wa mbere mu kwesa imihigo y'umwaka wa 2022-2023 Jean Pierre Ndagijimana mu karere ka Nyaruguru Reka tujye Burera aho baturage bagera ku 300,000 bo mu karere ka Burera bakoze imirimo yo gukora amaterasi n'imihanda mu gihe cy'amezi 6 badahembwa ubu barashima leta ko batangiye kwishyurwa ayo bakoreye Robert Byiringiro Kuba twashoboye kugera ku mwanya wo guhembwa twishimye kandi n'abaturage bo mu mirenge 6 y'akarere ka Burera ikora ku mupaka wa Uganda bakoze imirimo yo gutunganya amaterasi n'imihanda binyuze muri gahunda ya leta yo guhanga no gutanga akazi ku baturage izwi nka job creation mu rwego rwo guca uburembetsi n'ibiyobyabwenge muri ako karere amafaranga aranyuzwa kuri konti ya buri muturage iri muri sako akanyamuneza ni kose kubera ko ariho dukora umunsi kuwundi ubukene twagize twagiyemo madeni ndetse naho tugiye bumwe bakanga kutwizera ariko aho tuboneye amafaranga nyuma y'amezi 6 ubu tumeze neza turarya abana baritegura kujya ku ishuri twatangiye gushaka ibikoresho ku mutima wacu turanezerewe cyane kubera ko twari tumaze iminsi dufite ikibazo cyo kudahembwa amafaranga yacu twari twarakoreye tugira amahirwe perezida wa Repubulika aratwibuka abavugizi twatumye ngo batuvuganire amafaranga yacu turayabona turishimye cyane rwose kuba leta ni umubyeyi kuba baradutekerejeho bakatwishyura twari tumaze igihe tudahembwa turishimye cyane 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 ndashimira nyakubahwa perezida Paul Kagame waduhaye imirimo tukiteza imbere Ayo mafaranga barimo kwishyurwa ni senkeni 19 muri senkeni 27 bari baberiwemo. Gusa bivuza ko bakishyurwa amafaranga yose asigaye kandi imirimo yahagaritswe igasubukurwa. Nuko twakorerwa ubuvugizi byimazeyo n'ubundi nk'uko bari badukoreye ubuvugizi kugira ngo ayo mafaranga yasigaye yo nayo aze turangize ibibazo dufite hani wacu mu ngwe wacu. Icyo nasaba ubuyobozi bwite bwa leta nuko badufasha imirimo igasubukurwa tukarushaho kwiteza imbere umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Burera Shimimana Jean Baptiste yabamaze impungenge hari imirongo y'ingengo y'imari yabanzwe gushyirwa muri sisteme muri umwaka w'ingengo y'imari mushya utangira no kwezi kwa 7 niyo mpamvu batayaboneye rimwe ariko n'ubundi yarahari urugi byarakemutse muri sisteme byarakemutse ejo bazishyurwa kuko amafaranga ahari ko ari gusubika imirimo harimo haranoza uburyo basubira mu mirimo ndetse binajyanye n'uburyo bwa graduation bwo kwikura mu bukene
rero gusubukura imirimo kuko cyifuzwa n'ubundi suguhagarika aho kwari kugira ngo abaturage bose babone amafaranga rero turizera ko nyuma y'ubugenzuzi bazakomeza imirimo. Ubuyobozi bw'akarere ka Burira bavuga ko abaturage barenga 300,000 bo mu mirenge ikora ku mupaka aribo barimo kwishyurwa amafaranga bakoreye abarirwa muri miliyoni zirenga 700,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Robert Byiringiro mu karere ka Burira. Eka dukomeze n'amakuru ariko kandi agaruka ku bijyanye n'ibiza. Bamwe mu batuye mu ntara y'Amajyaruguru baravuga ko ibiza byibasiye iki gice mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka ngo byabasigiye isomo ku buryo bafashe ingamba zo gushyira mu bikorwa inama bagirwa n'ubuyobozi kugira ngo batagerwaho n'ingaruka z'imvura yatangiye kugwa muri ibi bihe by'umuhindo. Reka tubibaze Calixte Kaberuka. Micombero Vedaste atuye mu murenge wa Kageyo mu karere ka Gicumbi, akaba umwe mu babuze abavandimwe be mu biza byibasiye ibi bice mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka. Wikimwe n'abagenzi be bavuga ko bahagaze bwuma nyuma yo gusigirwa isomo n'ibi biza. Nyuma yo kubona ikibazo cyahabaye, twagiriwe inama z'uko dukwiriye kugerageza kubyirinda cyane mu buryo bwo kwimuka ahantu hagiye hashyira abantu mu kaga. Ubango rero icyo nicyo kintu gikomeye cyane twabonye, kuko abantu bagiye bahura n'ibyo bibazo n'abantu bari batuye ahantu hadateye neza. Iyo tugiye guhinga kubanza gusibura imiringoti, tugatera ubwatsi ku matarasi n'ibiti bivangwa n'imyaka agroforestry. Ibyo ngo ngira ngo izo ni ingamba zihamye zafashwe na leta gukangura abaturage, kandi natwe tubyinjira mu twariteguye no mu guhinga ugenda wizirikana ibyo bintu. Twigira ku byabaye ahandi tukabihuza n'ibyo wacu bikadutera gufata ingamba zihamye, kandi harimo bakiri mu manegeka yo ngaho hasi. Gusa mu bice bitandukanye by'intara hari benshi usanga batuye munsi y'imisozi. Aba bagaragaza ko nta bushobozi bafite bwo kwimuka, bakifuza ko bikunze bagenzi babo babaguranira bakabaha ubutaka bakwimukiraho. Nyine ntuye mu manegeka ariko ntacyo nari nabo kuvugisha ukuri ibyo. Ubu nta mpungenge ufite? Ndazifite ariko se ushatse wankurayo. Turasaba ubuvugizi nyine ibyo dushaka. Ahubwo natwe nuko dushakira ibibanza. Nk'abafite ubushobozi bwo kwiyubakira yenda bakatuguranira, nk'abandi basigaye mu manegeka bakatuguranira hehe imusozi ahantu tutashobora kugira iki kurengerwa no gutwarwa isuri. Gicumbi ni kamwe mu turere tugize iyi ntara kakaba gafite imisozi miremire. Umuyobozi w'umusigire wako Wera Prophete avuga ko hari icyo barimo gukora ngo batuze neza abatishoboye bubahiriza ibikubiye mu mabwiriza y'igishushanyo mbonera cy'aka karere. Buri mwaka dushyiramo nyine twiha umuhigo kugira abo twimura dukoresheje ubukangurambaga cyangwa se tugakoresha ya miganda n'ubushobozi buhari bw'abafatanyabikorwa n'ubushobozi bw'akarere. Ibyo byose rero nibyo tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo iyo mibare tuyigabanye mu buryo bwihuse kandi turengera abaturage. Ushanye mbonera n'itegeko, umuturage wese utacyubahiriza agaca ruhinga inyuma akajya kubaka ahantu hatemewe mu by'ukuri abanyuranye n'amategeko y'igihugu. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude asaba abaturage kugenzura imiterere y'aho batuye, haba arahashyira ubuzima bwabo mu kaga bakahimuka mu maguru mashya ingaruka z'imvura zitarabageraho. Tumaze igihe tubisobanura ko abo rwose nta kundi bakwiriye kuhava imvura itarabanyishe. Icyo ni cya mbere, kandi ntabwo ari ibintu ukora ari uko imvura yaguye, kuko ayo mahirwe ushobora kutayabona yo kuhava iyo imvura yatangiye kugwa. Ni ukuvuga ngo ni ukuhava hakiri kare. Ariko twese nabo ngabo ntabwo ari byo gusa tuvuga, tubwira n'abandi batuye n'ahatare ayo manegeka, ariko inyubako hafite zikaba zidakomeye kuzikomeza ndetse no gufata izindi ngamba zose zijyanye no gukumira ibiza. Ikigo cy'igihugu gishinzwe iteganyagihe cyatanze impuruza ko uyu muhindo ushobora kuzarangwa n'imvura iruta iyari isanzwe iranga ibihe nk'ibi. Inzego zinyuranye zo zatangiye gukangurira abaturage no kubafasha kwimuka ahashyira ubuzima bwabo mu kaga. Calixte Kaberuka mu Majyaruguru y'u Rwanda. Abakora imirimo inyuranye mu mujyi wa Kigali bavuga ko ibigo by'ubwishingizi ngo bifite amananiza aterwa no gutinya icyo bita igihombo, bigatuma rero batitabira serivisi zabyo harimo n'ubwishingizi bw'inkongi y'umuriro. Ishyirahamwe ry'ibi bigo ryo rivuga ko abenshi ngo batabanza kureba ibiba bikomeye mu masezerano bagirana nabyo. Alexi Namahoro. Bamwe mu bagaragaza amananiza muri serivisi z'ubwishingizi ni abakorera mu Gakiriro ka Gisozi. Hari abavuga ko bagerageje kuganira n'ibigo bitanga ubwishingizi by'umwihariko ku nkongi y'umuriro, ariko birangira babwiye ko iyi serivisi ntayo bahabwa. Impamvu ngo ni uko aho bakorera hakunze kwibasirwa n'umuriro, bakaba bakeka ko ibi bigo bitinya guhomba. Hanyuma bakakubwira ngo ngo nimba ari muri iriya area ntabwo sinzi ko twaguha ubwishingizi. Hari ahantu hanyu hari expose, hari gushya cyane, ntabwo assurance yafata izo risk.
ubwo rero igihe cyari cyo cyose mba mvuga ngo umunsi byangezeho ngiyewe nzatabarwa n'iki. Aya mananiza agera no mu gihe cyo kwishyurwa ni intandaro ituma hari nabinangira gufata ubwishingizi. Ikintu kibaca intege ni ukutishyurwa vuba, hakazamo imanza kugira ngo babashe kwishyurwa. Reba nko muradarwa igihe kimaze hahiye, ahiye mu kwa kabiri na n'ubu ni kwaracyara amatongo. Umuyobozi w'ishyirahamwe ry'ibigo by'ubwishingizi mu Rwanda, Denise Rwakayija, asobanura ko agaciro k'ubwishingizi kagendana n'ibyo umuntu ashinganisha kandi bigaterwa n'amasezerano impande zombi ziba zagiranye. Aha ngo niho usanga hari ikibazo cy'uko hari abatitondera ibikubiye muri aya masezerano. Wa mucuruzi ufitemo ubukode hariya, ufitemo stoke ye, bya bicuruzwa ntabwo biba byo bishinganye. We akumva mu myumvire ye ko nibishyura nyirinzu kuko we yafashe assurance y'inzu ye, na stoke ye yariri muri iyo nzu nayo iri muri ubwo bwishingizi, siko buba bumeze. Mu Rwanda muri rusange ubwitabire bw'ubwishingizi buri hasi, kuko imibare itangazwa n'ishyirahamwe ry'ibigo by'ubwishingizi igaragaza ko buri kuri 2%. Ubuyobozi bw'ishyirahamwe buvuga ko Abanyarwanda bakwiye guhindura imyumvire ku bwishingizi bw'imitungo buhenze. Ibicuruzwa byawe birimo birangana na miliyoni 100 tuvuge, cyangwa 200. Ubwishingizi utanga ku mwaka wenda bukaba ari wenda munsi ya 5%, wenda atanageraho. Ugasanga uhombye ya stoke yose kubera amafaranga make bari kubutanga buri kwezi se cyangwa buri mwaka. Dukangurira rero Abanyarwanda ni ukugira umwete mu kumenya ngo ibyo ndimo kubaka uyu munsi ndabisigasira gute kugira ngo n'ejo bizabe biriho. Imibare y'ishyirahamwe ry'ibigo by'ubwishingizi mu Rwanda igaragaza ko kuva mu 2019 kugeza muri 2021 habaye igabanuka ry'abafata ubwishingizi bw'inkongi, bava ku 28,625 bagera ku 25,927. Ku mugabane wa Afurika imibare y'ubwishingizi nayo iracyari hasi, kuko iri munsi y'10%. Mu gace u Rwanda ruherereyemo, Kenya akaba ariyo iza imbere n'ijanisha riri hagati ya 5 na 6. Alex Namahoro, i Kigali. Dusoza amakuru, reka tujye i Gisagara. Abahinzi bahangayikishijwe n'uko batari kubona imbuto ya soya, naho ubundi ngo ikaba ihenze kuko ngo ubu igura amafaranga 1,000, mu gihe mu ihinga rishize yagurwaga hagati y'amafaranga 500 na 700. Consolate Kamagaje. Abahinzi bo mu karere ka Gisagara mu masaha ya mu gitondo aho unyura henshi usanga bari mu mirima yabo, aho baba bari mu mirimo yo gusanza no kurima bitegura igihembwe cy'ihinga cya 2023/2024. Gusa abitegura kuzahinga soya ngo bafite impungenge z'aho bazavana imbuto. Nta mbuto dufite, twahinze imbuto ya soya muhira iza minyo na wasaruye na mirongo, naho mukabandi wose yararumbye nta wasaruye na mirongo. Ubundi se uzayihinga wazayikura he muntu uze mu isoko na ihari ko yatangagwa n'abaturage? Twagize izuba ryinshi soya irarumba, ubu kugira ngo tuzabone soya ni ibintu bitugoye. Muri iki gihe imbuto ya soya kuyibona biratugoye, nuko tugendagenda mu masoko ntayiboneka neza kubera ko twarumbije. Abaturage twasanze mu isoko rya Musha baje gushaka imbuto ya soya bagaragaza ko soya ari nke mu bacuruzi, ndetse ngo n'ibiciro byayo byarazamutse, bakaba bavuga ko bitazaborohera muri iki gihembwe cy'ihinga. Ana muri iri soko rya Musha twajyaga tugura soya tukayigura kuri 500, none ibintu birahenze, irimo iragura inote y'1,000 kandi nta mafaranga dufite yo kuyigura. Ubu tugiye kubura icyo guhinga rwose kubera ubukene, nawe tukaba dusaba yuko batugabanyiriza ibiciro nibura ikagura nka 700, tugapfa kubona icyo duhinga. Soya nayiguraga 700 cyangwa 800, none barambwiye ngo ni 1,000. Kuba imbuto ya soya itari kuboneka mu bahinzi ubwabo, abacuruzi b'inyongeramusaruro bo mu karere ka Gisagara bagaragaza ko ari ikibazo, cyane ko ngo n'abahinzi bataragira umuco wo kugura imbuto z'indobanure za soya rabu ibegereza, aho ngo bitwaza ko nkunganire ya leta kuri soya ikiri hasi ugereranyije n'izindi mbuto. Urebye no muri sisiteme dukoresha ducuza tunarangura, ushobora gusanga maze kugira nk'abahinzi basabye nka toni nk'eshatu z'imbuto y'ibigori, ariko nta n'abahinzi mfite bari bwasabe nibura n'1% bya soya. Urumva ko rero ku kigereranyo biracyari hasi cyane ku buryo
kubwo kumisha abahinzi kuza kugura imbuto ya soya. Ikindi na nkungarira ya soya ritishyamo shaka kuba ikiri nkeya, kuko uyu giye ku isoko usanga iyunganiwe na leta n'ubundi igihenze kurusha zazindi abahinzi bifitiye mu rugo iwabo. Kuri iki kibazo cy'imbuto ya soya, ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwizeza abaturage ko bagiye kurushaho gukorana na Rabu ku buryo igihe cy'itera kizagera iyi mbuto yabonetse. Consolati Kamagaju mu karere ka Gisagara. Na dusoreje twari twateguriye mu kanya gato y'isambiri zuzuye, turabwiza amakuru mu buryo burambuye hamwe na ekipe yose yamfashe kwageza aya makuru. Turabashimiye. Ngendi Gloria Mukamabano, Imani Barindi.